mwashimye bene data dusangiye rwa rugendo rujya mu ijuru. Muziko ubundi impamvu ibi mbibabwira n'ubundi niyo gahunda niko bizarangira. Erega nicyo kintu dutegereje. Iyo abantu bategereje ikintu nicyo bavugaho. Hari igihe se yari itegereje ko Yesu azaza nk'umucunguzi kandi yaraje. Ikibabaje no kubatabimenya. Twebwe rero gahunda iri imbere yacu ni gahunda yo kuza gutwara umugeni. Uyu mukobwa yasabwe rero akaba yarakowe, akaba afite ibishyingiranwa, ategereza itariki y'ubukwe kandi akayitegereza yitwararika kugira ngo atagira ikimwicira ubukwe. Mfite amakuru rero nshaka kukumenyesha uyu mwanya ni uko uyu ubanye n'Imana ukitandukanya n'ibidatunganye, ukirinda kwiyanduza ibyanduza abandi wo kabinesha. Uretse ko Imana inakurinda bitewe n'impamvu z'umuhamagaro ibigufiteho mu gihe cyawe, ariko mu bihemba ukiri mu isi inakumenyesha ikumenyesha iherezo ryawe ukiri ino. Muri mwebwe hari abantu bagiye biga, hari igihe mwe yakujya kurwara rwose akabwira ati amanota yabo ni meza. Nubwo atakubwiye byinshi akakubwira ati amanota yawe ni meza. Akenshi mu bihugu byateye imbere iyo umaze gukora examen bahita bagutangariza umusaruro ubonye ukaba wicaranye. Noneho rero naje kumenya ko no mu buryo bw'umwuka abantu iyo utonye ku Mana muke iguha amakuru ikurebera kuri ripoti kurezirita ikakubwira ati ndabona bimeze neza, ati wowe ntubiri guhangayika ukiri mwizuke ukaba ugendanye ubugingo bizi. Hari abantu byabayeho nawe kandi byakubaho ubwo bizati ngo n'umubano wowe n'Imana. Yusomye ngo nk'umugabo kuri umugabo witwa Danieli ibice byabo 12:13 Imana yabwiye Danieli iramubwira ngo nuko igendere utegereze imperuka, igendere utegereze imperuka. Ibimubwira ko ari muzima atarapfa kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Ayarimo amubwira ngo urabona ko muri byavuze ngo ufite ibyiringiro bifite ubugingo ufite umugabane mu ijuru, ni ukuvuga ngo hari abantu Imana ibibwira ikamubwira urwara. Ndetse ngewe maze kubibona n'inshuro nyinshi abantu babana n'Imana neza mu magambo yabo ya nyuma bavuga ubisangamo. Uzagenda ubaririza amakuru y'abantu uzi wowe waba uzi ibinyangamugayo witwara neza, uzasanga mbere yo gutaha barabyumvagamo, ugasanga abo bakoranaga mu kazi barabasezeraga mu buryo buri indirect mu buryo buziguye. Nagiye mbimenya rwose, nagiye mbibona, hari n'umuntu nzi nange watashye muri ubwo buryo. Ariko icyo nshaka kukubwira muri uwo mwanya, umubano wawe n'Imana, hari Imana ikubwira urwa ikakubwira ati wowe igende utegereze imperuka, ati uzahagarara mu mugabane wawe. Ntabwo Danieli rero yari umuntu washaje ngavuga ngo ningira amahirwe yo kuzigera mu ijuru. Ibyo ntabwo kujya mu ijuru ari amahirwe, barabikorera. Iyo wizeye Kristo umwami umukiza wawe ntabwo Imana yabikwaka. None se umuntu yaba arakirijwe iki? Imana ifite ikibazo cyo kwijura ari ritoya ryo kujyanamo abantu. Danieli yaramubwiye ngo uzagarara mu mugabane wawe. Umugabo witwa Eliya iyo makuru murayazi, nawe yageze ku rwego yenda gutaha ijuru rimubwira ati uzataha. Ngenda Eliya yarantangaje, muri byavuze ngo kandi kuko Eliya yajyanywe n'inkuka nanjye niko nzava mu isi. Eliya we Imana yamujyanye ku manywa, ntabwo Eliya yarinze kwapfa, Imana yamujyanye ku manywa. Buriya Eliya ahagarariye abantu bazagenda ku manywa, erega hari abantu bazagenda ku manywa bavuye mu mirimo, bavuye gukora, bavuye kwiga, bavuye guhinga, bavuye kubaka, bazagenda ku manywa. Eliya yagiye ku manywa. Ibaze kuba nawe tekereza nshuti y'umusaraba kumva waba wicaye hano ejo uzajya mu ijuru, ntabwo muvuze ngo ejo uzapfa cyangwa ejo uzarwara. Oya, Imana ikakubwira ati ejo nzakwimura. Kandi irangije aragenda abwira uwo babana agatwere se, aramubwira ati ejo nzagenda. Ndetse Imana ibibwira n'abahanuzi bandi ku buryo babonye Elisa, amubwira ati shobuja agiye gukurwaho. Aba bantu bari abantu b'umwuka babana n'Imana ku rwego umuntu amenya ko agiye kugenda. Imubwira n'aho azahagurukira. Ni ikintu gikomeye gitangaje. Njya nifuza kumva aya makuru. Muri byavuze nkunda kumva amakuru y'umurwayi, nta makuru meza yizewe. Eliya yaragenda imubwira ahantu azajya, ayihageze ahahurira n'amagare yaje kumufata Imana yohereje. Haje ngo amagare yakumuriro
haje umuntu ameze nka serwakira uramuzamukana uramutwara ibaze kumva imva aba nabagabo nyaba nabagabo ariko bakemwe babaro ni wa mugabo amaze imyaka 3 n'igice imyaka 3 n'igice atungwa aba mu buzima bugoye ni wa mugabo wanze kuramya ibyo kwa bayari imana iyo yihamije ukayiringira mu bindi gukorera nubwo kwimura neza imana izikwimura abantu neza umva imana izikwimura abantu neza mu cyubahiro cyinshi nyo mpamvu nkwinginga ngo ukurushaho kukiranukira imana no gutekereza iherezo ukumva kuri umwana w'imana nibyo bizaguha kuzamuka kandi nzi ko wagiye uhura n'abahanuzi bakubwira ibindi by'ibiryo amasezerano y'ibyizagukorera niyo wicaye nyuma abantu bavuga ngo mfite amasezerano ngari imana yambwiye ukasanga ibyo yakubwiye se nibiki imana yakubwiye nibiki uvuga imana yakubwiye iyo rebe ibyo yakubwiye bisanzwe abatabibwiye bo ntibabigira se ibyo yakubwiye nibiki kuguha inzu se haraba inzu zaba ntabandi bazifite imana itabibwiye wagwiye kwicarana ijambo rirutandi ukaba ufite umugabane mu ijuru Daniyeli yaramubwiye ngo wowe genda utegereze imbere uko uzagarara mu mugani wawe eri imana yamubwiye ati ejo tuzagenda ngaya amasezerano Pawulo yaravuze ati maze kumira bisoko gicaniro igihe cyo kugenda kwagiye kirasohoye Pawulo yarabimenye ko agiye kugenda none abantu kugira ngo bamenye ibyo ngibyo bamenye ngo igiye kuzabaha ibiryo ngo igiye kuzabambika none se ubundi kugira ngo ikwambike bihabikise urushe uburabyo kwambara neza ugire icyo kurusha Salomo urushe ndi kangubwire iyo mana ikugira ibiryo kakugira imyenda aho kanwa k'Imana niba ari Imana ivugana nabe koko urukwiye no kuzicarana iryo jwi kugira ngo genda utegereze imperuka kuzahagarara mu gabane wawe ikangubwire rero niba koko waragize amahirwe ukaba uvugana n'Imana nkuko ujye ubitubwira kangubwire ikintu kwiye kwibwira niwongera kumvije kuvugana nawe uzayibwira uti mwami atohora umbwira ibiryo n'amazu n'imyenda n'amapromosiyo n'ibiki n'ubukwe ariko noneho reka nkwisabire uza iryo jwi rimbwira ibyo uzanambwira ibyo mugabane wanjye ntabwo imana ikeneye kugukura umutima ariko ubugingo imana yibuvuga ikabwira umuntu ikamwize ikamutunganya ikagusazisha neza reka rero nkwishimire muri Yesu kubera ko wemera kumva ijambo ry'Imana imana iguha umugisha ariko umenye ngo yobanye n'Imana neza ntago gutaha bikutungura kare ntago umuntu atungurwa no gutaha reka niyo Yesu yazaza gutwara itorero umugeni azaba byumva Daniyeli yari yicaye ngo ugende utegereze imperuka kuzagara mu gabane wawe Eli yaramubwiye ngo ejo tugende aragenda Imana ishimwe ko inahanga Imana ifite abantu bafite ayo makuru biteguye nagira ngo umuve mu bintu byo hasi ntabwo ari terabwoba ahubwo nuko abera bajya bataha intoki wundi tuzi uko byagenze ngo yagendanye n'Imana ngo ntiyaboneka wajya mu baheburayo ugasanga aravuga ngo yanejeje Imana ngo yakiranukiye Imana abantu b'Imana babaho ndagira ngo nkwingishe kugure nkwibutse urugendo niba mu gahunda zo kujya mu ishuri ziri mu byo ufite ugomba kujya aho utegeze umutima ko ubugingo bwacu buhenda kuruta ibintu byose ambasada Imana aduhaye rero yino mu isi yose aba ibintu byo mwisi tuhawe bigiramo mubabaro muri byavuze ngo muri suzu yo muruho n'amahane nkene cyose simpera ko nkibona ni umuruho n'amahane ariko ku kumunsi mukuru ndagira ngo utegereze umunsi mukuru nawe kandi ubikorere Imana iguha umugisha bikubere uko bizeye Chanje chirwanda ibiza tumani taba Hishwirjunga miwaje nabandi maguhinga Changwa ndimo gusarura nibizanganga zitabani Karame Yesu Karame data we Karamu abamwe Oh,
tuma nikaba ijwi ry'uwabambe n'abandi miliyoneri mfite ibyo mirenge ibyo ntibisanga nka nikaba karame karame yesu we karame uwabambe karame uwatsinze sanga